Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo umuvandimwe. Turacyakomeza rero kuganira ikiganiro twatangiye kuri Antichrist. Turacyakomeza kuganira. Nyamara rero impamvu tugomba kubimenya nuko tudashaka kuba abe, ahubwo dushaka kuba aba Kristo. Haleluya. Muvandimwe rero reka dukomeze tuganire. Turebe ukuntu Antichrist atazatwigarurira, turebe ukuntu twakomeza kugenda kure ye. Ejo rero twabonye ibikorwa bya Antichrist, ariko si biriya gusa, hari n'ibindi bikorwa Antichrist akoresha. Ibikorwa bya mbere akunze gukoresha harimo ikintu cyitwa ubuhakanyi. Mu buhakanyi rero Antichrist akunda gutera abantu guhakana. Ugasanga abantu wenda nk'inyigisho ziratanzwe nziza rwose, ugasanga inyigisho ni nziza nk'izo umva abantu benshi wenda murazifashe zirabaryoheye, ariko ugasanga undi muntu rwose arakakaye, umutima urafunze cyane, atishwishwe ati biriya sinshobora, agahora muri byo. Ugasanga muri kiliziya sinshobora, kuri yodiyo sinshobora, ku bandi banyamasengesho ngo biriya ngo ni abatekamutwe. Ugasanga mu by'ukuri nta kintu agira yemera, ari umuntu uraho gutyo gusa, ibintu byose abyita ubutekamutwe. Ubuhakanyi rero burya na Antichrist unangira umutima w'umuntu kugira ngo atavaho yemera, noneho akaba yahinduka. Tukiri aho ngaho rero, hari abavandimwe bakunze kumbaza kenshi cyane, icyaha gituka Roho Mutagatifu ni ikihe? Ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyaha byose bizababarirwa uretse icyaha gituka Roho Mutagatifu. Abantu rero bakavuga se icyaha gituka Roho Mutagatifu ni iki? Icyaha gituka Roho Mutagatifu ni ukwinangira. Ni iki ngiki cy'ubuhakanyi, kumva yuko ibyo uzi ari ibyo, kuko muri bwa buhakanyi uzagera ubwo ubona ko nta Mana ibaho, muri bwa buhakanyi uzagera ubwo wumva ko nta Kristo, uzagera ubwo wumva ko nta n'impamvu yo kugira ngo umuntu akorere Imana. Ngiki cyaha gituka Roho Mutagatifu cyo kwinangira. Haleluya. Ndizera kubyumvise muvandimwe. Iyo rero ututse Roho Mutagatifu mu kwinangira, ni ukuvuga ngo ntabwo Roho Mutagatifu ashobora kumanukira mu mutima wawe ngo aworoshye, ni ukuvuga ngo ukomeza kuba ukakaye. Iyo ukakaye rero ntabwo Yesu aza gutura muri wowe. Kubw'ibyo rero ku munsi w'imperuka ntuzabona Imana. Ni ukuvuga ngo ushobora gutuka Yesu, ushobora gutuka Imana Data ukababarirwa, ariko icyaha gituka Roho Mutagatifu ntikibabarirwa. Ndabigusobanurira. Gutuka Yesu ni kwa kundi ugira gutyo ukavuga uti Yesu rwose nubwo yapfuye bwose burya yari yikiniraga, mbese ugatangira kubikerenza, burya uri kumubabaza. Ariko iyo ushubije amaso inyuma ukagarura agatima impembero ukavuga uti nyamara ubu nakosheje, ukavuga uti Yesu mbabarira, birakunda. Ariko iyo wageze ku rwego rwo kuvuga ngo nta Mana ibaho, burya kugaruka biragoye. Nicyo cyaha gituka Roho Mutagatifu rero. Ni ukuvuga ngo ushobora gutuka Imana Data uvuga ko ibyo yaremye nta kigenda, uvuga yuko rwose ukabivuga kwa kundi, ariko hakazaba igihe kizagera kavuga utari ku nyamara mvuga ntabwo ari byo, nyamara ibi bintu mvuga si byo. Ukagaruka, wagaruka ugasaba Imana imbabazi. Ubwo icyo gihe Imana irakubabarira. Icyaha gituka Roho Mutagatifu impamvu kitazababarirwa rero nuko ari icyaha cyo kwinangira. Haleluya. Icyaha gituka Roho Mutagatifu ni ukutava ku izima ry'ikibi. Ngiki cyaha gituka Roho Mutagatifu. Muvandimwe rero, ndagira ngo icyo kintu ucyumve uko kimeze. Mu bintu rero Antichrist akunda gukoresha mu buryo bwo kwigarurira abantu, akunda kubatera icyo kintu cy'ubuhakanyi. Ugasanga umuntu rwose ikintu icyo ari cyo cyose, inyigisho uko zaba zimeze kose, kuri we yafashe pozisiyo yitwa gupinga, nta kindi kandi arengejeho. Washaka no kumwumvisha ngo ariko ngo nyamara ngo ngewe ngo nimumbwira ibyo ngibyo, ugasanga ari uwo nguwo. Ubwo waba yararangije, kandi Antichrist aba yaramubannye akamubohaboha kugira ngo atava ku izima, agahindukira noneho akaba yakwihana. Ni ukuvuga ngo Antichrist akunda gufatira abantu ku kintu cyitwa izima. Antichrist kandi akunda gukoresha ubuhakanyi bwo mu bikorwa. Ni ukuvuga rero ngo hari guhakana mu magambo akaba no mu bikorwa. Mu buhakanyi bwo mu bikorwa rero harimo kwa kundi umuntu agira gutya akavuga ati ngewe sinshaka ziriya nyigisho kandi noneho ngiye no kuzirwanya, agahaguruka pe.
agahaguruka akazirwanya kandi koko akabikora, atabigeraho abigeraho ariko akabikora pe, kandi ukabona ko byamubujije amahoro kugira ngo abigereho, agahakana mu bikorwa. Ubwo rero nabwo ni ubuhakanyi mu bikorwa, hari ubuhakanyi mu magambo, hakaba n'ubuhakanyi mu bikorwa. Mu buhakanyi rero mu magambo twakongera gusubira no muri bya bindi bariya abapasiteri bagenda bagira gutya bagakorera antikirisite kandi bari kuvuga Yezu, burya nabo baba bikontorodiza. Ni ukuvuga ngo niba ukorera shitani vuga ko ari shitani ushaka, niba ukorera Yezu vuga ko ari Yezu ushaka, ariko byombi arafuwa ntabwo bishoboka. Na Yezu yaravuze ati ntawe ukeza abami babiri. Haleluya. Rero ikintu antikirisite ari gutera abantu harimo nanone irari ry'iby'isi. Irari ry'iby'isi rizatuma abantu bashaka amafaranga cyane, ugasanga abantu bibereye mu nyigisho zishaka amafaranga, ugasanga igihe kinini ni agafaranga baba bareba. Irari ry'iby'isi, umuntu akaba yakwica mugenzi we ashaka amafaranga, umuntu agakora agakanuka amaso kubera gushaka amafaranga. Ngewe hari igihe nsigaye ndeba abantu nkavuga ntayo komana koko, ubu aba bantu wababwira n'ijambo ry'Imana bakumva. Ugasanga umuntu ari gushaka amafaranga no munsi navuga ngo munsi y'ikiraro hari, mbese ahantu navuga ngo ahantu hadashoboka, ngo ari kuhashakira amafaranga. Mperutse kujya ahantu, ngewe rero buri gihe ndi kugendana na Yezu abanyigisha, akambwira ati reba nk'uriya muntu buriya kubaho biramuryoheye koko. Mana yo mu ijuru, abantu barakomerewe. Mperutse kujya ahantu nsanga, urabona hari ukuntu bajya barekura imyanda nyine ikanuka, kandi hari mu mujyi, ariko ukabona iyo myanda barayirekuye nyine iraca mu mujyi hagati, hanuka, mbese hanuka rwose. Aho ngaho hanuka, iruhande rwa hari amaresitora, iruhande hari abantu rwose barimo kugenda bakora, mbese ubona nta kibazo gihari, wa muntu uko barawakiriye nk'aho ari ubuzima. Genda avuga ntibisi ubuzima. Nigiye imbere gatoya mbona munsi y'ikiraro, kuko hari ikiraro, ni ukuvuga ngo icyo kintu baracyubakiye kuri abubakira nyine ruhurura. Noneho kuri ya ruhurura iruhande bagendaga bashyiraho ibiraro bigenda bihuza umuhanda wo hakurya n'uwo hakuno. Munsi y'ikiraro neza neza hari umuntu yicaye ariho adodera inkweto, aho ariho kwiseta ye. Ndavuga nakoze kuko nk'uyu muntu koko Sekibi, ngewe ndavuga ni Sekibi barahemuka cyane. Ubukene bugeze aho umuntu ajya kudodera inkweto iruhande rwawe, maze none nibe n'abandi bayumvira hejuru, wayicaye iruhande, ariko ukabona ari bwo buzima. Bene nk'uyu muntu ushaka amafaranga muri ubu buryo, uyu muntu ntiyanayakwiciraho. Ushatse no kumusaba uyu nguyu ukamubwira uti mufasha, yakubwira ati aya mafaranga nyavana ahantu hakomeye cyane, ngwino uharebe, kandi koko ugasanga ari ahantu hakomeye. Bene nk'uyu rero no kugira impuhwe biramugoye, kuko nawe aba yayakuye hehe? Aba yayakuye ahantu hakomeye. Sekibi rero ari gutera abantu irari ry'iby'isi, rya rindi rituma bajya no kuyashakira aho atari. Amafaranga abantu bakayirukaho kugera naho bajya kuyashakira n'ahantu navuga ngo handi impossible. Muri kwa gushakira handi impossible rero niho handi umuntu agera hagati ikintu cy'ubumuntu, ugasanga ubwo yarabaye umugome. Ugasanga kwicana biroroshye, ugasanga guhemuka ni ibintu byoroshye cyane, kubera ko umuntu yiruka ku mafaranga. Ni byiza ko wenda tuyakunda, ni byiza ko tuyatunga, ariko si byiza ko tuyasumbisha Imana n'abantu. Amafaranga birakwiriye ko tuyagira pe, kugira ngo tubashe kwikiranura na bya bibazo by'ubuzima bwacu busanzwe. Ukeneye transport, ukeneye kujyana abana ku ishuri, ukeneye kujyana abana kwa muganga, ukeneye nawe kugira utuvuta wigurira, ukeneye umwenda, ukeneye bya bindi byose, amafaranga arabikora. Ni byiza kuyagira, ariko noneho dukore ku buryo ayo mafaranga atazaruta Imana kuri twebwe, kandi ngo arute abavandimwe kuri twebwe. Ni ukuvuga ngo ifunguro rigutunga nturibona uyu munsi ujye ushima, by'ejo si ibyawe. Rero antikirisite ari gutera abantu irari ry'iby'isi, rya rindi ririmo gushaka amafaranga cyane, bigera naho abantu bayashakira naho atari. Antikirisite atera abantu irari ry'iby'isi ku buryo bagira inda nini. Inda nini ushobora kumva icyo ari cyo, ntabwo ari ukugira inda ije imbere, ahubwo kugira inda nini ni ubusambo mu by'ukuri.
kurya ntuhage, ukarya ibyawe ukarenzaho ibya mugenzi wawe, ukumva warya ibyabo byose kandi ukumva nta kibazo. Iryo ni irari Antikristo ari gutera abantu. Kandi ibi ngibi ndi kuvuga ndi kugira ngo urebe no mu buzima bwacu busanzwe, urebe niba nta hantu ujya uhurira n'ibintu nk'ibyo ngibyo by'irari ry'ubuzima. Mu buzima bwacu busanzwe, aho usanga abantu bararikiye ibintu, ugasanga mbese umuntu ashobora no kuba yanaguhemukira kubera inda nini. Abantu barahuguza abandi ibintu, umuntu akajya hariya agashinga urubanza azi neza ko abeshya, ariko akarushinga. Hati njyewe runaka rwose ndamurega ko angiriye gutya, kandi ari inda nini iri kubimutera, azi neza ko abeshya, ariko akajya mu manza z'amahugu. Ubona Antikristo uri gukoresha abantu gutyo. Antikristo aricaza abantu mu kinyoma, mu guhemuka, kandi bakumva nta n'ikibazo bafite. Antikristo aratera irari ry'iby'isi mu buryo bw'ubutegetsi. Ugasanga ubutegetsi bwabujije umuntu amahoro, ugasanga umuntu ahora akanuye amaso, ntaryama ntasinzira, ngo arashaka gutegeka. Irari ry'iby'isi. Kandi ibi ngibi wibuke ko ari nabyo Antikristo yagiye gushukisha Kristo mu butayu. Nibyo Sekibi yagiye kumubwira. Antikristo mu yandi magambo erega ni shitani. Wenda iyo bavuze ngo Antikristo ngo azaza, utekereza ko ari ikintu kizaza. Utekereza ko ari ikintu kizaduka kikaza ari ikintu. Ariko numenya ko Antikristo ari shitani, uzamenya n'ibikorwa bya shitani n'abakozi ba shitani n'uburyo shitani ikora. Wenda uyu munsi harimo uburyo shitani iri gushaka kwigaragaza cyane, ariko yamye iriho. Ntabwo rero ibikorwa bya Antikristo ntubirebe uyu munsi kurusha uko ejo hashize cyangwa ejo hazaza. Umenye ko shitani yahozeho kandi izahoraho. Umenye yuko izatsindwa ku munota wa nyuma ikavaho burundu, ariko iriho. Haleluya. Iriho, shitani iriho, kandi irimo gukoresha abantu, iri gukoresha abayo. Kristo yarayitsinze ku munota wa nyuma. Ni ukuvuga ngo urugamba rurangiye, shitani izavaho burundu. Izavaho burundu, izatsindwa burundu. Ariko biracyariho. Ntavuze nizahoraho, ntabwo ari kuvuga ngo izahoraho ubuziraherezo. Oya, si icyo nashatse kuvuga, ahubwo ndi kuvuga ngo nejo izabiriho. Ntutekereze ko uri kurwana urugamba rw'uyu munsi gusa, utekereze ko uri kurwana urugamba rw'uyu munsi n'ejo. Noneho rero inyigisho z'uyu munsi uzishyiremo imbaraga. Aleluya. Uvuga uti n'abana b'ejo bazazisange. Kuko izi nyigisho turi kwakira, birakwiriye ko tuzakira uyu munsi turwanya Antikristo, ariko birakwiriye ko n'abana bacu bazazumva, kuko n'abazaba bari ku rugamba bashaka kurwanya Antikristo. Haleluya. Nitwumve rero ko izi nyigisho zigomba kurangira kuri ba twebwe, iyi twazumvise byarangiye. Oya, twumve yuko zigomba no gukomeza, kuko Antikristo n'ejo azaba ariho. Kugeza ishira ry'isi Antikristo azaba ari gukora. Kandi nk'uko twabivuze, uko ngo bimeze ngo nk'igise, nko kuramukwa k'umugore uri kubise, uri kunda, ugiye kubyara. Uko iminsi yicuma niko Antikristo arushaho kugenda azana n'andi mayeri mu buryo bwo kujijisha abantu. Ageze no mu matorero, ageze no mu bantu basenga, noneho aho ngaho niho ari gukorera. Numva rero ni ibintu bikomeye cyane. Turagomba kuba maso no gusenga. Haleluya. Ni ukuvuga rero ngo habeho ko ibi ngibi turi kwakira bihererekanywe, kugira ngo ejo bundi n'abana bacu nabo bazabyumve. Birashoboka ko wenda bazaba bafitemo nabo bahanuzi babo, cyangwa se birashoboka ko wenda ntabo baba bafite, bakazumva izi nyigisho twumvise. Icyo nzi cyo nuko uyu munsi zifite agaciro, ejo zari zigafite, n'ejo zizaba zigafite. Ntabwo inyigisho zo mu ijuru zijya zihinduka ngo nukubera ko ibihe byahindutse. Oya, zihora ari zimwe kandi zihora zifite agaciro kazo. Antikristo rero cyangwa se shitani ijya gushuka Yesu mu butayu, nibyo bintu yamushukishije: inda nini, amafaranga, inda nini n'ubutegetsi. Ibyo bintu rero ni ibintu bimaze abantu. Baricana, amahanga aricana, ibihugu bigashyamirana, barazira iki? Ubutegetsi. Bamwe barashaka gukoloniza abandi barashaka kutaba mu bukoloni bw'abari, mbese ugasanga ni intambara mu isi. Antikristo ni byo bari gukora. Ikindi gikorwa cya Antikristo ni urukundo ruzakonja mu mitima y'abantu, kandi ko kubona ko rugenda rushaho kugenda rububutita. Ni nako ijambo ry'Imana ritubwira ko urukundo ruzakonja mu mitima ya benshi.
ubu rero rugenda rushaho kuba rubi, hahandi usanga umwana ari kugurwa amafaranga, hahandi hari akantu nabonye kuri YouTube, umubyeyi ari kugurisha umwana amadolari 500. Umubyeyi ari kugurisha umwana we. Niba ari inzara, niba ari iki, connection yatumye mbifungura ngo ndebe ibyo ari byo, ariko naravuze nti ibi niba ari wisi igeze birakomeye cyane. Ubwo so umubyeyi gufata umwana ukajya kumugurisha, urumva uba ufite urukundo. Urukundo ruzakonja mu mitima ya benshi, ntabwo ari ya bose. Atansiyo abantu tujye tumva neza, ntabwo urukundo ruzakonja mu mitima ya bose, ruzakonja mu mitima ya benshi. Ariko abenshi ntabwo bivuga ngo bose. Nukuvuga ngo abantu benshi bazaba bari kuyoborwa n'ikintu cy'inzangano, buri wese yiruka yihibika nawe yigira gute, ariko harimo bakeye cyane agasigisigi kabazarokoka, kakandi kazitandukanya n'icyo kibi. Haleluya. Kandi ako gasigisigi niyo kakwitwa gasigisigi, ntabwo ari kuvuga ngo ni abantu bakeya. Nabo ni imbaga itabarika, mu byayishoye ndi kuvuga imbaga itabarika imbere ya ntama. Ariko mu isi ugiye basarura wasanga ari bakeya. None se tuvuge niba reba uko isi ituwe n'abantu benshi, reba wenda tuvuge niba mwebwaho muri audio muri abantu wenda 100, tekereza none abandi bantu batari muri zo audio batari, wumva umubare munini wabo ukuntu nabo bangana. Niba igihugu gituwe na miliyari cyangwa se wenda tuvuge na miliyoni 3 da, ni urugero mfashe, mukaba muri kumva audio muri abantu 100, ubwo urumva nta n'icyakangahe kiba cy'abantu bari bitwa gasigisigi. Niyo mpamvu Imana ivuga gasigisigi, si ukuvuga ngo ni abantu bake, ahubwo ni bake par raporo y'abantu muri rusange baba bariho. Kandi noneho ndi bufashe izo miliyoni 3 ugafatamo abantu 100 bari kumva audio, abandi bose basigaye bakaba bibereye muri iki, urumva ko nibo benshi. Iki jambo ry'Imana rivuga rero urukundo ruzakonja mu mitima ya benshi ko si bose. Ni ukuvuga ngo nubwo hari miliyoni 2,900,000 ziri mu kibi, ariko hari abantu 100,000 bari mu cyiza. Haleluya. Nubwo ari bake ariko bariho. Abo rero nibo bazatuma isi ikomeza kurindwa, abo nibo bazatuma isi ikomeza kugira imbaraga no gukomeza gutabarwa n'Imana. Antikristo rero akomeza kugenda ashukisha abantu ibintu birimo kubura urukundo. Kuko nugira urukundo muvandimwe, isi izahinduka. Nugira urukundo hari ibintu byinshi cyane utazakora. Igutera rero kwanga abantu, ikagutera kutagira urukundo, kugira ngo nugira urwango, ubwo nyine urumva abagira urwango ibyo bakora. Namahane, namakimbirane, n'inzika, n'ubusambo, n'ukwicana, n'ukwima abandi. Mbese ibyo byose ni ibintu Antikristo arimo guteza abantu. Rero tugomba kubishishozaho tukareba. Ngewe ubwo ndabivuga, narangiza nkakubwira nti wowe nawe wisuzume urebe wowe uhagaze uti imbere y'ibyo ngibyo ndi kuvuga. Ushobora kuvuga ngo nge ntarari ry'ubutegetsi mfite, ariko wenda ushobora kuba udafite ubutegetsi bwo mu gihugu, ariko ufite ubwiwawe mu rugo. Wenda umukozi wawe nawe wirwa umukandagira, cyangwa se niba uri umugabo umugore akaba adashobora kuvuga ngo nukubera yuko nta jambo ry'umugore, ntaceceke. Warangiza ngo nge ntarari ry'ubutegetsi mfite, ariko reba uko ubaye mu rugo rwawe ni gute mbese. Reba uko ubaniye abakozi bawe, reba uko ubaniye abana bawe, niwe uzumva ko irari ry'ubutegetsi nawe rikuriho. Muvandimwe wirebera ngo ngira ngo igihugu ngo nta nubwo kugeze ushobora no kurwanya igihugu cyacu, ngo reka dango nge numva ntacyo bintwaye. Ariko reba uko igihugu cyiwawe mu rugo rwawe, cyangwa igihugu cyawe bwite wowe ubwawe, kuko nawe ubwawe uri igihugu, wiyoboye ute? Gomba no kureba nawe ubwawe uko wiyobora, ukareba niba utari wa muntu wiyicishije ibiyobyabwenge, ugasanga atari, ukabona ari wowe iteka uhora wiha ibintu bidashoboka, muganga akakubwira ati reka ibi ngibi, bikakunanira kubireka kubera ko wowe ubwawe udashobora kwiyobora. Igihugu cyitwa wowe cyakunaniye, warangiza ngo nge nta ndari ry'ubutegetsi mfite, ngo ndisaziye, ngo n'uwabo mase nabushobora, ariko ubwawe nawe burakunaniye. Reba rero uko uzagera imbere ya Yesu akakubwira ati wabaye umutegetsi mubi, uti Nyagasani sinigeze mbe na shefu w'umudugudu. Ati reba uko wayoboye ubuzima bwawe, reba uko wayoboye urugo rwawe, cyangwa se abaturanyi bawe, cyangwa inshuti zawe. Muvandimwe, nge mba mbikubwira ngira ngo nkubwire ngo fata umwanya ushishoze, utekereze, urebe uvuga uti ese ubu koko nge mpagaze gute?
kuko ibi ngibi kenshi iyo babivuze tubishyira kuri ba bandi ngo se ikibi ngo yateye abantu ngo irari ry'ubutegetsi ngo ngo na runaka rwose ngo akunda ubutegetsi, utirebye nawe ubwawe. Rega se ikibi ntabwo uzajya kubitera abo bandi ngo wowe igusige. Niyo mpamvu nkubwira nti urabe maso kandi usenge kugira ngo utagwa mu bishuko. Haleluya. Nukuri muvandimwe, gira amatwi yumva kandi ndagira ngo wumve maze ubeho, kandi wera imbuto, hanyuma imbuto igumeho. Haleluya. Sekibi rero mu zindi ntwaro akunda gukoresha harimo ikintu cyitwa ubuhakanyi. Yego, ariko ubuhakanyi nabwo burya burimo ibyiciro. Hari ubuhakanyi bw'ubwoko bubiri. Hari ubuhakanyi bwo guhakana burundu ukanabyerura, abantu bakamenya ko uri umuhakanyi, bakaba bazi ko runaka rwose adakozwe ijambo ry'Imana, cyangwa se wenda tuvuge kukorera shitani no kumugaragaro. Mu yandi magambo, hari ubwo buhakanyi bwa burundu bweruye, cyangwa se ugukorera shitani bya bindi byeruye. Abantu bakaba bazi ko runaka ari umukozi wa shitani, wenda se uri umupfumu, ariko wajya nanu ukavuga uti ngiye akazi kanjye nako kuba umupfumu, ndaragura, ushaka azajya aza muragurire. Abantu bakaba bakuzi. Noneho abo ngabo nibo bakeye, ariko nubwo ari bakeye ariko bari gukora kandi bariho. Abo rero nabo bari ku murimo ukomeye kugira ngo bigarurire na batwebwe, bigarurire na bamwebwe, badushyire mu kintu cyabo. Burya barya bahakanye rero iyo uganiriye nabo wumva bafite logique yabo kandi ifite ishobora no kugukonvenka nawe ubwawe. Arakubwira atariko ati buriya Imana yazanywe n'abazungu. Mbere yuko ubwo ndakubwira ko abanyarwanda babivuga, mbere y'umwaduko w'abazungu abanyarwanda bari bafite uko bibaniye, bafite ukuntu Imana yabo ibabanishije, ariko abazungu baje bazana iyo mana. Ubwo kandi iyo bayivuze uravuga utariko kuko abazungu koko bishe ibintu, watangira kureba ko abazungu bishe ibintu, mu yandi magambo utangiye guhakana Yezu kuko yazanywe n'abazungu. Hari umuvandimwe twaganiye mu minsi ishize arambwira ati rega ati abazungu baraduhemukiye, ati ibintu byose barabyiyitirira, ati ubwo uzi ko Yezu yari umwirabura, barangije bamushushanya ari umuzungu. Nuko anyohereza ifoto ya Yesu umwirabura. Navuga ni Nyagasani Yesu ndi warakoze ko butari ingwi, ni kuko Yesu yasa gutya. Nanjye sinari no kumukunda, ntabwo ateye impuhwe ni Yesu. Je naramurebye mbona ari mubi, ndavuga ni pega Yesu mubi. Ndavuga ni muvandi, n'ubu ngubu ya Yesu abasa gutya wowe ari kumwemera. Ati niko yasaga, atawuka abazungu nibo baduhemukiye cyane, ati baduha Yesu utari we, ati Yesu nyawe paramumira. Hatari kudora ubu Yesu yasaga gutya, ati ubungu baba abirabura twararenganye. Nuko bakwereka ko Yesu kavuga tumva nta nubwo ari n'umuhinzi ahubwo arasahari n'umubumbye. Sinzi ko ntanakubwira, sinzi mbese yari mu bipe. Nuko ariko nkavuga ni nashimwe umwami w'amahoro. Nge narahindukiye mitamubwa nti muvandi, niba baramwitiriye uko atari ndashima bamuhinduye kuri ya nabumbonye, ni ngewe naramwiboneye yego, ariko nabamushushanyije kuri ya narabishimye, ni kuko bamuhaye isura ituma abantu bose bamukunda. Ariko uguzi Yezu mubi kuko twari kubivamo se. Yezu ushimwe kuri mwiza no kuri, ngewe ndabigushimira cyane. N'ubwiza ni burya biba ari ikintu cyangombwa mu buzima, ubwiza tubutindaho. Nakubwiraga rero muvandimwe ukuntu babakozi ba Antikristo bajya bagerageza kutwikururira no kudushaka kudushyira mu bigare byabo. Ngwirega ngo abazungu ngo nibo bishe ibintu, ngo kera abanyarwanda baragenderanaga, ngo barangiza ngo bagasangira bakakubwira ibyiza by'umuco, ngo ibyo byari bisanzwe, ngo abazungu abo bazaniye Imana yabo, ngo iyo Mana niyo yishe ibintu. Uti nibyo koko, nawe ya Mana y'abazungu ni Yezu. Ubwo mu yandi magambo uba uri guhakana Yezu. Babandi bari kuvuga ngo iyo Mana y'abazungu ubwo bari guhakana Yezu, bakakubwira ko iyo Mana reka data, ngo kera twari dufite ngo Gihanga, ngo wahanze byose, uwo rero niwe wari udufitiye akamaro. Ariko tukiyibagiza yuko icyo gihe cya kera hariho ba Nyabingi ngo yari umuntu, hariho ba Ryangombe, abo bose bari abantu. None tugaruke kuri abo ngabo, bakakubwira ko ku gihe cya Nyabingi nta kibazo cyari kiriho, mwana nubwo rwose ngo abantu bagiranaga inabi, ahubwo bajyaga umuntu akagenda ku muntu ufite Nyabingi akamuha, nuko nawe akajya gucirira. Kandi ubwo babivuga ukumva ni ibintu rwose byari byoroshye cyane.
Haleluya. Muvandimwe, ubuhakanyi rero bweruye buriho rwose. Hari amadini ya shitani hakavuga ati ngewe shitani niyo ndamya, bikaba bizwi. Birumvikana ntabwo aba ari menshi, ariko ariho. Ndabivuga ugahita uvuga uti ngewe ndahaza aha n'aha, iryo dini riho kandi rirakora. Ariho rero guhakana Imana ku mugaragaro. Ibikorwa bya antikristo biri ku mugaragaro. Noneho hakaba n'ibindi bikorwa bya antikristo biri mu buryarya uteruye. Mu ibi rero by'uburyarya abantu baterura nibyo bibi cyane. Ngewe ndavuga nti wa wundi wameshe kamwe akajya hariya, uwo nguwo nta nubwo azagusha abantu. Numujyaho uzabuza aho ugiye. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo umunyabyaha akomeze kuba mu bwandure bwe, ariko n'intungane irushaho kwitagatifuza. Intungane irushaho kuba intungane, n'umutagatifu arushaho kwitagatifuza. Uwo nguwo rero yameshe kamwe aravuga ati ngewe ndi uwo kwa shitani kandi ndabyemera. Arangije ajya hariya aravuga ati ngewe shitani turakorana. Ubwo nabwo n'ubundi butwari. Mu gice arimo n'ubutwari bwe, kuko abantu benshi bakora shitani kandi ntibashake no kwemera ko ariyo bakorera. Ngewe nsigaye mbwira abantu ariko niba mukorera shitani mwumva bitabateye isoni, kuki mutinya kuvuga ko ariyo mukorera? Kwagiye agaragara ukavuga uti nje ndi umukozi wa shitani, ugasanga umuntu yagiye hariya yafashe ijambo ry'Imana, yafashe Bibiliya, arimo kubeshya abantu ngo ari kubigisha ijambo ry'Imana kandi azi ko ari umukozi wa shitani. Niba shitani guhemba nabi wayivuyeho. Niba asa n'umukoresha mwiza wavuze ko ariyo ukorera, abantu bakakumenya. Kuki ugenda wihishe ukajya gutwara ubwoko bw'Imana ubajijisha? Nukubera iki? Ibintu ni bibiri, bibemo cyangwa bivemo. Ariko niba birimo uvuge ko ari byo urimo, niba utabirimo kandi uhakane ko utari byo urimo. Ariko ugasanga abantu bariyambika impu zombi kugira ngo bajijishe abana b'Imana. Bya bintu rwose ntabwo ari byo. Guhakana rero uteruye mu buryarya niko kumaza abantu benshi. Ari abakristo, hari babandi bavuga ko ari imbonera, kuko abakristo nabo bari mu byiciro. Hari abakristo twita bo mu rwego rwo hejuru b'imbonera, babandi bo hejuru. Hari n'abakristo baciriritse aribo batwebwe. Babandi rero bimbonera, babandi bagemura amasakaramentu, babandi baba kuri alitari, abo ngabo hari igihe baba bifitiye izo ngeso zo kuraguza no guterekera, kandi bakabikora mu ibanga rwihishwa. Yagera imbere ya padiri rwose akiyorebeka kandi afite ibanga ariho. Niba ibyo bintu abamo ari byiza, kuki atabigaragaza ngo n'abandi bajyeyo? Guhakana uteruye rero nicyo kintu kiriho cyane. Kandi iki kintu cyo guhakana uteruye cyo mu buryarya nicyo abantu benshi bafite. Muvande, ndagira ngo wisuzume urebe, ese mu by'ukuri wowe wemera Kristo? Umwemera ute? Ubigenza ute? Ndagira ngo usuzume uburyo ugendana na Kristo, kuko niba ugendana nawe nabi birakwiriye kuhinduka. Haleluya. Birakwiriye kuhinduka ukamenya kugendana na Kristo neza. Hari abantu benshi rero abakristo usanga agenda akajya mu misa, ariko akaba afite uburyo azaca ku ruhande ngo kujya kubaza. Uku niko guhakana rwihishwa. Ariko rero wahakana rwihishwa, wahakana ku mugaragaro, igihembo cy'abahakanye ni kimwe. Ni ikihe? Ni inyenga y'umuriro ugurumana. Nicyo gihembo cy'abahakanye. Wabyemera utabyemera, wabishyira ku karubanda cyangwa se ukabigira mu buryo bw'ibanga, ikiri cyo nuko igihe Imana izagaragaza ibihishwe nk'ibyawe bizagaragara. Ngewe rero nkaba mba nazinduwe no kugira ngo nkubwire ngo ibyo uhishe nibiba ari ibitagatifu, kugira ngo Imana nishyira ahagaragara ibyo abantu bahishe izasange rwose uri umwere. Ariko burya si kenshi umuntu ahisha ibintu by'Imana. Burya ibyiza ntabwo abantu benshi bakunda kubihisha. Birumvikana hari abantu nyine twebwe twita abanyarwanda bakunda guhisha n'akana kariko kose kakaguhisha, ukaba wamubwira uti yo rwose nguhaye inka, ni urugero, agaceceka. Ntanabibwira abandi rango ubwo ngo nukugira ngo batazayiroga cyangwa sinzi. Hari abantu baba bafite imitima imeze gutyo.
Jewe rero Yesu Kristo arabizi, naramubwiye n'ibyanjye byose ndi ku karubanda. Numpaye agakarita ka telefone ndavuga ni Nyagasani Yezu we, n'uyu muvandimwe rwose mbivuga cyane, kandi naba ndi kumwe n'umuntu nari uzi ko Yesu Kristo afite abakozi munsi, ati ni rwose umuntu ampaye ikarita, n'uwo muntu ariko akamfasha gusingiza Imana. Higa nabyo biba bikwiriye muvandimwe, ntabwo dukwiriye kubaho mu gahinda n'umubabaro. Higa bake bamenya ko turi n'abakozi b'Imana. Haleluya. Imana idatetereza, rudatetereza bamwisunga. Iyi ni Yesu Kristo, ngewe nanjye hajya ngeraho nkamubona. Amina. Nkabivuga. Kandi hari abantu rero twita abanyarwanda, iyo bavuga ngo runaka ni umunyarwanda, ni ukuvuga ngo ni bene wa muntu nyine uba uzi kubika agaceceka, we ukamugira neza ntanashime, ngo ubwo ngo nibwo ngo ni uguhisha mu mutima. Ntabwo ariko Bikira Mariya yari ameze. Bikira Mariya yarameze gutyo, yicecekera ariko adaca urubanza. Twebwe rero impamvu tuba ducecetse ahenshi naje no kuvuga ngo ngo mbimubwire ngo ngo abiroge. Mbese ahanini burya 90% y'ibyo dutekereza ducecetse ntago ari ibyiza. Wewe ngo umukobwa ngo warunaka cyangwa umukobwa wanjye yabonye umufiance, reka mbiceceke batabyica. Iyo ukumva iteka ko arimo ako kantu k'ikibi, ubwo rero naho ngaho muvandimwe ndi kukubwira nti hindukira, kuko icyo kibi hari ubwo ari wowe uba ugifite, atari abandi ahubwo ari wowe. Ukajya ubona wowe ibiri mu mutima ukabishyira no ku bandi. Ibyo byose rero Antikristo bikora, agateza abantu rwose kumva batishimiye abandi, ugahora wikanga abantu, ugahora wumva ko ibyo uri bubabwire bari bubivuge, mbese ugahora uri umuntu umeze gutyo. Antikristo rero twabonye intwaro tuzamutsindisha. Antikristo twamaze kubona yuko atagomba kudutera ubwoba. Antikristo tumaze kubona intwaro akoresha kandi twazimenye. Ubu rero tugiye gutangira urugamba rwo kugira ngo tumurwanye, tuvanaho izo ntwaro adutsindisha cyangwa izo ntwaro aturwanisha. Kandi iyo umaze kumenya umwanzi ukamenya n'intwaro afite, ni ukuri vuga ngo urugamba ruba rwarangiye. Abantu babaye mu gisirikare, niba hari abo mfite muri audio bumva, nibo bashobora gusobanukirwa ibyo ngibyo. Iyo wamaze kumenya umwanzi intwaro afite uko zimeze, burya kumutsinda biba byagushobokeye, kuko wowe ushaka izirutizi kandi ukamuhashya kandi utamufitiye impuhwe. Twebwe rero abakristo nta handi tugomba kwerekeza ibyacu uretse hehe? Muri Kristo. Reka rero ndangize mvuga kuri iki kibazo abantu benshi bakunda kwibaza, ko Antikristo ari ahantu henshi mu biki byose. Ubu se ibi bintu turya, ibyo twambara, ko bavuga ko byaba bikorerwa ikuzimu, icyo kibazo kimeze gute? Iki kintu abantu benshi barakibaza, ariko nabasubiza nkoresheje ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinte, umutwe wa 10. Turahashaka Abanyakorinte umutwe wa 10 umurongo wa 23 kugeza ku wa 33. 23 haravuga ngo byose bikorerwe ikuzo ry'Imana. Byose tubifitiye uburenganzira nk'uko bamwe babivuga, nyamara byose ntibidufitiye akamaro. Byose tubifitiye uburenganzira, ariko byose siko bitera inkunga. Ntihakagire uwikurikiranira inyungu ye bwite, ahubwo aharanire iy'abandi. Nimwirire rero ibigurirwa ku isoko byose, mutiriwe musiganuza aho biturutse, ngo bibakure umutima, kuko isi yose ari iy'Imana n'ibiyiriho byose. Niba kandi uwo mudasangiye ukwemera aramutse agutumiye, irire ibyo akuzimaniye byose, utiriwe usiganuza ngo bigukure umutima. Ariko hagize ukubwira ati izi nyama zatuwe ibigirwamana ntuziryeho, ubigiye wakubwiye ngo ntuziryeho, utamutera guhagarika umutima. Umutima mvuga rero si uwawe, ahubwo ni umutima w'uwundi. Kuki
ubwigenge bwanjye bwaba bushingiye ku mutimanama wundi. Niba ngize icyo ndya nshimira Imana, kuki hagira ungayira ibyo nakurijeho gushimira? Ariko igihe rero murya ari n'igihe munywa, icyo mukoze cyose mujye mugikorera guhesha Nyagasani ikuzo. Ntimukagire uwo mutera imbogamizi, yaba Umuyahudi, yaba Umugereki, yaba uwo muri Kiliziya y'Imana. Nguko uko nanjye ngerageza gushimisha bose muri byose, ntaharanira inyungu yanjye bwite, ahubwo ifitiye abenshi akamaro, ngo bakuriseho gukira. Nimube rero abakurikiza banjye nk'uko nanjye nkurikiza Kristo. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Iki rero kirasubiza ahandi avuga ngo biriya ngo bikorerwa ikuzimu, ngo iriya myambaro ngo ikorerwa ikuzimu. Ibyo bintu biriho cyane, ugasanga abantu ntibagishaka kwisiga amavuta ngo n'ay'ikuzimu, ibiryo byaza ngo ibi nabyo ni iby'ikuzimu, imyambaro yaza ngo iyi nayo iri gukorerwa ikuzimu, abandi baza ngo inganda ikuzimu ziri gukora. Rero kuva utaratanze iyo komande, irire winywere, kuko none se nutarya ibyo n'ibyo udatekereza ko biva ikuzimu, nabyo uzasanga ariho biva. Bivuga iki rero? Bivuga ngo niba ikuzimu ariho haguhagaze imbere ukavuga uti ibi bikorerwa ikuzimu, no kurya n'ibindi byose uzabireka. Wenda reka tuvuge uzavuga uti nzarya ibyo nahinze, niyo suka wenda wakoresheje ukaba yarakorewe ikuzimu. Bityo rero reka nkubwire muvandimwe, ndacyo ijambo ry'Imana rivuga, mwirire mwinywere musingiza Imana. Kandi ibintu byose iyo wamaze kubisengera biba byahumanuwe. Gusa twirinde kurya tudasenze, sibyo? Ibyo bikorwa bya Antikristo tubyumvise, ntituzongera gutinya ngo inkweto ngo nizikuzimu, ngo niho zikorerwa, ngo biriya biryo bikorerwa ikuzimu. Nta komande natanze yo kubw'ibyo rero. Niba bari kugoka bakora, nibagoke. Ngiye njya mvuga nti bavunike twirire. None se ko nta komande nahatanze yo? Ikibi nuko naba naragiye gutanga komande, iyo ngiyo nzayibazwa. Ariko ibyazamutse ngiye najya ku isoko nkabisangayo nkabihaha, ntabwo bizancira urubanza. Ariko kondisiyo kugira ngo bitancira urubanza nuko mbirya nasenze. Kuko nintasenga, reka nkubwire ingaruka z'ibyo bintu. Iyo udasenze, bya bintu bigushyiramo bwa bumara bwabyo, noneho Antikristo yaza bikurikiye bikamworohera kugukoresha. Herega hari ibiryo turya, nibyo amuvandimwe yatubwiraga mu buhamya, bikadutera n'umujinya, ugasanga mbese ahantu hose turahumeka ya myuka. Hari ibiryo turya rero bigatuma ya myuka mbese ibiryo byorohereza ya myuka kudukoresha. Hari ibiryo wenda tuvuge, hari ibinyobwa, hari ibintu abantu benshi bakunda gukoresha kandi bikaborohereza. Katuvuge wenda nk'urusenda n'urugero, wenda nirwo mfashe ohazari. Abarokore bajyaga bambwira ngo urusenda ngo barwita urukarishya ngeso. Ni ukuvuga ngo urusenda iyo ururiye rwinshi rugutera irari ry'umubiri, niko numva bavuga. Noneho rero ubwo ni ukuvuga ngo warurya Sekibi akaruguriraho irari ry'umubiri akaribyutsa. Inzoga, wanywa inzoga Sekibi akazana irari ry'umubiri, ukaba wakora ibintu utatekereje kubera ko wamaze kunywa. Hari n'ibindi biryo rero umuntu ashobora kurya akaba yakora icyo atagombaga gukora kubera ko cya kiryo cyabaye nk'igisitimira umubiri, cyangwa se cyawushyuhije. Ubwo rero muri make ibyo byose, ayo matabi, mbese byitwa ibiyobyabwenge byose ni ibyo ngibyo. Ubwo rero Sekibi ajya abikoresha kugira ngo atugushe. Twebwe rero tumaze kubimenya, twamaze kumenya yuko mbere yo kugira icyo ufata ugomba kujya ubanza gusenga kugira ngo bwa bukana bwa bya bintu butsindwe mu izina rya Yezu. Ngewe hari n'irindi banga Nyagasani Yezu yampishuriye, kandi nawe nshaka kuguhishurira muvandimwe, kuko uri umugenzi ugana mu ijuru. Aha hose tugenda duhura n'imyuka mibi. Hari ukuntu rero Yezu yambwiye ko amavuta nisiga ngomba kujya shyiramo amazi y'umugisha. Ni ukuvuga ngo niyo yaba ari igikoto ndiyaranja nkamenamo amazi y'umugisha, nawe ataba menshi ntabwo akorera ubwinshi, ariko ayo mazi y'umugisha akaba ariho. Icyo gihe rero imyuka mibi iraguhunga. Wanagera n'ahantu niyo waba bakumanuye ikuzimu, ugerayo shitani zikavuza induru ngo uyu muntu uje ntabwo ari uwacu, kuko wambaye amazi y'umugisha, wayisize. None se ko umuntu ajya mu bapfumu bakamubwira bataye amavuta tuguhaye
uzajya uyisiga ushyiremo n'ibi byatsi, bizatuma abasore bakwiruka ko abakobwa bajyayo. None se ko babishyiramo kandi niba baza abo basore ntumbaze, ariko ikiri cyo cyo nuko umukobwa yisiga iyo miti azi ko ari ugukurura abasore. None se kuki twebwe tutakwisiga amavuta matagatifu tugamije kwiyirukanaho imyuka mibi, kugira ngo rega na bwa bwenge bwacu bukore, kugira ngo na bya bitekerezo byacu bibe bizima. Haleluya. Ibyo rero ni ibintu dukwiye gutekereza, muvandimwe wanjye nkunda, kandi ukabitekereza cyane. Turangije rero twemeranyijwe yuko ibyo Nyagasani aduha tugomba kujya tubirya tumushimira, nta bintu byo guhangayika cyane, kuko ntabwo ari twebwe twagiye gukoresha komande kuzimu. Ariko ibyo Antikristo ari gukoresha ni byinshi kandi mu buryo bwo kugira ngo atware abantu. N'icyo kintu cyo kujijisha abantu ni ikintu akunda gukora cyane. Ubuyobe buzaza mu cyayenge, ubuyobe n'ubuhakanyi bizaza mu cyayenge. Sibyo Bikira Mariya yavugiye Kibeho? Sibyo ibi ngibi biriho? Aho usanga abantu bagenda bayoba kandi batanamenya ko bayobye, kubera ko baba basa naho basa n'abadafite ubwenge. Shitani ikabatwara mu kintu cyitwa ikigezweho bakayoba. Uritonde rero muvandimwe, mba ngenda ndi kukwereka imitego ya Shitani kugira ngo utazayigwamo, kandi nyikubwira ngira ngo ubu mutsinzi, kandi nutsinda n'ukuri Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Si ngombwa ngo numara gutsinda uzaze kumbwira, ahubwo egerageza kwemezwa na Kristo. Ko abantu bakwemera wowe muvandimwe ntabwo ari cyo cy'ingenzi. Cy'ingenzi nuko Imana ikwemera kandi ikakwishimira. Turangije rero dusabye amahoro ya Kristo kuri buri wese, kandi tumaze kubona yuko iyo myuka mibi nubwo iturwanya ariko idafite imbaraga kurusha iz'Umwami uturwanirira. Imana rero niduha umugisha, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amena.